ndagukunda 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 ntwari we. Niko nagendaga ndi kumubwira ameze nkuri kwishimisha, kuko nari nzi ko ntwari atari kunyumva. Nubwo nashakaga ko anyumva ndetse nanjye akabimbwira, ariko zari inzozi nta kizere ko zizabimpamo. Ibyo nabyo bikambabaza gusa nkabyakira, kuko nta kundi nari kubigenza, nabyakiriye nkuko nakiriye ko ndi impumyi. Kuba mu ishyamba nari ntangiye kubirambirwa, numva ntangiye gukumbura mama ndetse na nikuze na bucura bwacu. Ariko natekereza ko ndi igitambo cy'imiryango y'iwacu, nkumva sinahirahira mbaza inzira isubira iwacu. Nkiri gutekereza ibyo numvise umwirongi umbaza ute se wihebye kuri gutekereza iki. Nafashe ikiganza cya ntwari mubwira ko ndi kumva ntangiye gukumbura iwacu. Nibuka ko ntigeze mubaza iwabo ariho, niko kumubaza nti iwanyu ni hehe kutahambwiye. Yambwiye uwo ari we ntangira kwicuza impamvu nabimubajije. Narihebye kuko nasanze urukundo nari ntangiye kumukunda ari urwo gupfa ubusa. Ntwari yandebye mu maso aranyegera acuranga umwirongi anyibwira agira ati, ndi umuseka batigiza mwene baseka batigiza, nkaba ndi umusindi nitwe dutuye ku ntangiriro y'iri shyamba. Nubwo njyewe ntajyayo kuko icyari cy'iwacu cyasenywe na ba rugigana, bigatera abantu b'iwacu bose guhunga. Ntegereje ko bagaruka tukisubiza ubutaka bw'iwacu. Ayo mateka nari nsanzwe nyumva, ariko abaryama bayavugaga baseka cyane, bishimiye ko abaseka batigiza bambuga ubutaka bwabo, kuko bari abanzi kuva na kera n'urwango barazwe n'ibisekuru. Bigera aho bihinduka inzigo bituma bamwe bajya gutura kure y'ishyamba. Uko niko bari abaturanyi n'abavandimwe batandukana, abahanga umuriro ntibongera gucana uwaka, ntibongera kuvuga ururimi rumwe baba banzi bo guhangana. Nagize ubwoba kuko nari ndi kumwe n'umwanzi w'iwacu. Icyakora umutima ukomeza umbwira ko ntacyo yantwara. Amatsiko yambanye menshi, nuko mubaza impamvu yantabaye, akemera kumfasha kandi atari mwene wacu. Yewe imiryango yombi ibana mu nzigo n'inzika zimaze igihe kirekire. Ntwari yongeye kuvuza umwirongi ambwira amagambo yanyeretse urundi ruhande rw'abaseka batigiza, bitandukanye ko iwacu babavugaga. Yavugije umwirongi agira ati, ntabwo inyamaswa iguhungiyeho uyica urayitabara. Ayo magambo yarantunguye, kuko iwacu mu baryama bavugaga ko iyo uhuye n'umuseka utigiza uba uhuye n'umwanzi. Iyo atakwishe ni wowe ugomba kumwica mbere y'uko akwica. Abasaza bo mu baryama bavugaga ko nta wundi mwanzi w'abaryama uretse abaseka batigiza. Ntwari yakomeje agira ati, intambara z'abatubanjirije ntizikwiye kutubera impamvu y'inzika, kandi twe turi ab'ubu tuzabyara n'abahazaza, tugomba kubaraga umurage mwiza. Ntwari yakomeje acuranga umwirongi ambwira ko igihe abazungu babateye, bamwe mu baryama babafashije urugamba rwabo ruroroha, nuko ubutaka babutwara gutyo. Yavuzaga umwirongi ababaye, ariko nta mujinya yari afite. Yari yizeye ko nibongera bakisuganya bazasubirana ubutaka bwabo bari bamaze umwaka barahataye, baratorongeye imiryango yaraburanye, abana barapfa. Intimba ntwari yakuye muri urwo rugamba nayumvaga mu mwirongi. Urukumbuzi nari mfite ababyeyi banjye numvishe rungana nk'urukumbuzi ntwari yari afite ababyeyi be. Nta kindi nari nzi cyo guhumuriza umuntu uretse kumuhobera, nkamukomeza nkumva neza uko umutima w'utera. Ntwari yari amaze kubimenyera ko ariko mbigenza. Ntwari yarampoberaga nkumva ndi mu isi yanjye, isi nifuzaga kubamo ndetse nkayihoramo. Nubwo bitari gukunda ko ntinda mu bituza bye, nyuma yo kuganira inkuru nyinshi z'imiryango dukomokamo, nasanze nta kintu kigomba kuntera ubwoba igihe ntwari ahari. Ariko ntangira kwibaza igihe iwabo bazamenya ibyanjye na ntwari,
nkumva sinshaka ko uwo munsi ugera. Imvura yakomeje kubiyibura, amapfa abaryama batinyaga abageraho, bamwe muri bo batangira gusuhuka. Ariko se bari kujya hehe ko aho bari gusuhukira? Ari mu baseka batigiza none bakaba bari barihungiye. Hari hatuye barugigana n'amamashini yabo, ntabwo bari bitaye ku baturage batuye aho ngaho. Ubwo nibwo namenye agaciro ko kumvikana n'umuturanyi. Burya niyo yaba umwanzi wawe yakwica kugaburira. Natangiye gutekereza cyane kuri mama na nikuze ndetse na bucura bwacu, nsaba ntwari ko yamfasha nkajya kubazana nkabana nabo muri iryo shyamba. Ntwari ntiyashidikanije, yaratetse apfunyikira ibyo kurya byinshi, amfata akaboko arankomeza avuza umwirongi arambwira ati uko byagenda kose uramenye ntunde kuri, kandi nihagira ikiba utega amatwi aho umwirongi urabuvugira. Aho niho ndaba ndi n'ubutacyumva umwirongi utari kuri utakiri hafi yanjye umenye ko ntakiriho. Ayo magambo yanteye ubwoba bwinshi, ntangira kwibaza icyo nakora. Igihe abaryama baba bamuhemukiye bamuhora ko atari mwene wabo, ndibwira mu mutima nti sa kindi zabibyara ikindi, reka njye gutabara umuryango. Nuko dutangira urugendo rusubira mu rugo. Ishyamba ryari rirerire cyane, ryuzuye inyamaswa z'inkazi. Kugenda kwari ugucungana nazo, naragiye ndananirwa. Ntwari anshyira mu mugongo, ntangira kwibuka uko mama yabigenzaga nkiri muto. Agahinda kakanyica nkarira, ariko nkiyomanganya nkabeshya ntwari ko ndikurizwa n'amapfa yateye iwacu. Ntwari akavuza umwiro njya mpumuriza, ansaba kwizera ko ndasangiye iwacu bakiri bazima. Uwo munsi wose ntabwo ntwari yigeze arekeraho kuncurangira umwirongi, acuranga indirimbo yumvishe kera. Nubwo njye nageragaho nkasinzira, we ntiyacitse intege kugeza ubwo izuba ryasinziriye. Nuko ukwezi kurabyuka cana umuriro mwicara iruhande, mufata akaboko ndamukomeza nk'uko twabisezeranye kumurekura cyari ikizira. Ntwari yarazi guteka, ibiryo bye numvaga nabirya buri kanya, ariko igifu ntikinkundire kikuzura vuba, nkahaga mu nda ariko mu kanwa hashonje. Nyuma yo kurya nkayamvugirizaga umwirongi kugeza nsinziriye, mbese yamfataga nk'umwana w'uruhinja agomba kwitaho. Iryo joro numvise nshaka kumubwira ko mukunda, bikareka kumvunira umutima. Ariko aho mbihera nkahabura umutima, umwe ukambwira uti nta mukobwa utinyuka umuhungu have have wikora ishyano, undi uti ese ko atavuga urumva zabikubwira gute. Nibereye muri ibyo kugeza ubwo naguye agacuho ndi mu gituza cye. Umwirongi wakwivanga no gutera k'umutima we, nkumva ni indirimbo nziza itararirimbwa n'umuhanzi n'umwe muri iyi si ndetse no mu ijuru. Nateze amatwi ku mutima w'utera nkagitangira kwivugisha nti ese wambwiye kunkunda utegereje iki, ko ndaha nawe ukaburaha, ibi byose nkorera byaba bimaze icyo utankunda. Uko niko niganirizaga mu mutima wanjye, ari nako amaso ari gucika intege, ingohe zo hasi zihura n'izo hejuru. Agatotsi kanyiba gutyo nubwo natinyaga gusinzira, mfite ubwoba ko rimwe nzakanguka nkasanga ntwari ntawe. Niyo mpamvu nasinziraga mufashe mukomeje, nawe akankundira akambi iruhande. Ntwari yibagiye kuzimya umuriro, bituma ibirura biza bidusatira. Kubera umunaniro ntwari yari yasinziriye nk'igiti, aryamye hirya yanjye, ninjye wumvise imirindi y'ibyo birura. Ubwoba burantaha nshaka gusakuza ngo mukangure, nibuka ko atanyumva gusa nkumva ari gufurura, ari nako ibirura biri kudusatira. Byari byinshi, nashatse igitaho hafi nkijugunyaho ntwara ari gufururira,
ngo wenda nakimuteraga kanguka bikaba iby'ubusa. Ibirura byasatiriye umuriro numva bingeze kubirenge neza neza. Ibyo kwifata biranga ntangira gutabaza ntacyo nikanga. Sinari nzi ngo ndahungira hehe. Napfuye guhaguruka nshakiraho kwiruka. Uko nakirutse nasitaye kuri ntwari ntabizi. Mugwa hejuru ntwara kangukira hejuru. Afunguye amaso asanga twembi tugoswe n'ibirura. Yahise avuza umwiro ngambira ngo mumure yabanye n'inyamaswa nyinshi. Namufasha akaboko ndakomeza. Numvaga ngiye gupfa ntageze iwacu ngo menye uko bamerewe. Nategereje ko numva ntwara rwana ndaheba. Ahubwo ngira ngo siwe nafashe mfashe igiti. Nkoresha ibimenyetso ndamubwira nti ese uri mu biki. Ngiye kumva numva avugije umwirongi mu buryo butandukanye cyane nuko yarasanzwe awuvuza. Narindi kwibaza ibiri kuba. Ngiye kumva numva imirindi y'ibirura iri kwegera inyuma. Bisa nkaho ibirura biri kuduhunga. Ntwari yakomeje gucuranga umwirongi cyane. Nyuma y'igihe kitari gitarekeraho. Namufashe akaboko ndamukomeza. Arangije acuranga umwirongi amenyesha ko ibintu ari amahoro. Nkoresha ibimenyetso umubaza uko yabigenje. Niko kunsubiza mu mwirongi we ati inyamaswa nyinshi zo muri iri shyamba zikunda umwirongi wanjye hari nubwo ngucuranga zikaza gutega amatwi. Niyo mpamvu iri shyamba ndirambyemo ndi inshuti y'inyamaswa. Nariruhukije mumenyesha ko ntazongera kumurekura na gato ndetse ko ntazongera gusinzira uko byamera kose ngomba kuguma iruhande rwe. Nawe yarabyemeye ubundi turaryama. Niseguza ibituza byo numvaga mfite amatsiko yo kubibonaho kuko byaryoheraga ibiganza byanjye igihe nabaga ndi kumukoraho. Akazuba kageze aho kararasa nkangurwa n'inyoni. Ntwari yaragisinziriye ntiyarazi ko bwakeye. Nanjye kuva mu bituza byo numvaga ari ikizamini kigoye. Narifuje nti uwasubiza amaso inyuma ijoro rikagaruka. Nkatinda mu bituza bya ntwari. Narongeye ndiryamira ntagamije gusinzira, ngamije gushimisha umutima wanjye. Kuko nari nezerewe numvaga ngumaho ubuziraherezo. Sinzi uko agatekerezo kaje nibuka ko mfite urugendo rurerure rwo kugenda. Nabyukije ntwari ntwari yeguka buke buke atuje. Avuza umwirongi ambwira ati ni wowe mukobwa mbonye ubyutse asa neza mu bakobwa bose nabonye. Nagize isoni nibaza uko abandi iyo babyutse baba basa. Biranchobera mu gihe nkiri kwirya gutya arongera avuza umwirongi ati ni ukuri uri mwiza harahirwa umugabo wawe. Namufashe ikiganza ntuje cyane nkoresha ibimenyetso nti ese wowe wambera umugabo. Nari mfite ubwoba bwo kumva igisubizo yaragiye kuma. Ntwari yavugije umwirongi agira ati ntabwo ndi mwiza ku buryo nabana n'umukobwa mwiza nkawe. Ukwiriye abandi basore batari nje. Naramusubije nti uri mwiza. Ntwari yarongeye araseka nishimira kumva asetse. Ari nako nibaza ikimusekeje avuze umwirongi ati ese wabonye hehe ko ndi mwiza urambeye. Nibwo nagaruye ubwenge numva koko nanjye ndi umusazi. Ni gute nabwira umuntu ko ari mwiza ntaramubonaho. Nazamuye ibiganza mukora mu maso. Ndamanura ngeza ku gituza aho umutima uterera mpashinga agatoki. Ubundi nkoresha ibimenyetso mubwira nti aha niho namenyeye kuri mwiza cyane. Uri mwiza cyane ntabwo nkubeshya. Haciye makanya nta n'umwe uvuga. Ntwara arahaguruka avuza umwirongi ati mfata akaboko tugende. Nuko mufata akaboko dukomeza urugendo. Ntwari yarongeye nshyira mu mugongo ariko dusatira urusisiro rw'iwacu. Numva impumuro idasanzwe. Mbajije ntwara avuza mu mwirongi mu gahinda kenshi agira ati ndi kubona imirambo y'abaryamiri mu muhanda.
natangiye kumva amajwi y'ibikona. Ubwoba buramfata nibwira nti wasanga muri iyi mirambo harimo na mama, nikuze ndetse na bucura bwacu. Umutima wanjye wahise ukonja.